Ingingo nyamukuru niyo screenshot nshyizemo iyo foto ya Baba statement. 2024 binjije miliyoni tu 505,000,000, 249,894,994 n'amafaranga 98. Niho rukomeza. Iya kabiri miliyari niyo ngiyo aha, program cost. Yes, mureke mwumve, mutege amatwi Godfather, ndababwira ntimukajye muza hano muhubuka. Soma. Twagiye. Rero dépenses yabo bakoresha, cost zabo, 1 123,000,000. Ahubwo mubaye abasazi. Njye nibyo navugaga, ntabwo Grace Room nigeze nyiyumvamo, nta nubwo nigeze nemera yuko hari Imana. Aha iri tangazo riri muri big screen, njyewe ikintu nabivugaho kuri Grace Room, sindajya nta na rimwe ndajya gusengera, ariko njya nkurikirana ibintu byaho. Njye hari abantu bajyaga bampa na link ngo njye gusengera, nkumva umutima wanjye ntabwo uhamanye no kujya gusengera muri Grace Room. Zahereye kuva kera ziri kumbwira ngo tujyeyo, ngo ngiye kujya i Burayi, ngo ngiye kugira gute. Noneho n'uwari waravuze ngo agiye kujya i Burayi, ku izina ry'Imana, Godfather, yarambwiye ati: "Maze iminsi umugabo wari ugiye kunjyana i Burayi twarashwanye," kandi icyo gihe nawe naramubonye yambaye ibintu by'imyeru. Ntabwo kwabaga ari ugusenga, yabaga ari gahunda yo kuri yo kuba ari agiye gucagura nyine. Ubwo yabaga ari muri caguwa, ni ukunama, yabaga ari nko muri unama, ni ukunama ugatora ibyawe. Na Grace Room rero muri iyi minsi yari imaze kumera gutyo.